Assalamu alaikum warahmatullah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Bavandimwe rero, tukaba dukomeje isomo ryacu ryo kwiga ijuzu rya Qaidatu Nuraniya. Tukaba tugeze ku isomo rya gatanu ryabanje mu isomo rya kane. Isomo rya kane ryari rigizwe n'inyuguti z'Icyarabu ziri kumwe n'inyajwi, arizo fatha, kasra, dhamma. Ubu tukaba tugeze ku isomo rya gatanu, ad-darsul khamisu, isomo rya gatanu, al-hurufu al-munawwana, inyuguti z'Icyarabu ziri kumwe na tanwin, at-tanwin. Tukaba dufite ubwoko butatu bwa tanwin, aribwo fatha, aribwo fathaten, twa fatha tubiri, kasraten, twa kasra tubiri, damaten, twa dhamma tubiri. Mim fathaten man, mim kasraten min, man min, mim dhammaten mun, man min mun. با فتحتين بن، با كسرتين بن، بن بن، با ضمتين بن، بن بن بن، واو فتحتين ون، واو كسرتين وين، ون وين، واو ضمتين ون، ون وين ون. Ushobora kwibaza impamvu iyi alif iri kumwe na waw itigeze isomwa. Nuko iyi alif nta fatha ifite, nta na kasra, nta na dhamma ifite, niyo mpamvu tutiriwe tuyisoma, tuyihorera. Fa fathatain fan, fa kasratain fin, fan fin, fa dhammatain fun, fan fin fun. N'iyi alif iri kumwe na fa nayo ntabwo tuyisoma kuko nta fatha, nta na kasra, nta na dhamma nayo ifite, turayihorera kuyisoma. Tha fathatain than. Iyi tha, iyo ushaka kuyiporonosa neza, usohora ururimi kugira ngo utayitiranya na sin. Tha fathatain than, tha kasratain thin, than thin, tha dhammatain thun, than thin thun. ذال فتحتين ذن، ذال كسرتين ذن، ذن ذن، ذال ضمتين ذن، ذن ذن ذن. Iyi dhal nayo, iyo ushaka kuyiporonosa neza, usohora ururimi kugira ngo utayitiranya na za. ظا فتحتين ظن، ظا كسرتين ظن، ظن ظن، ظا ضمتين ظن، ظن ظن ظن. زا فتحتين زن، زا كسرتين زن، زن زن، زا ضمتين زن، زن زن زن. Ahangaha rero tukaba twahagarikira ahangaha. Indi mirongo isigaye kugira ngo isomo rirangire, kugira ngo uyisome neza uyirangize, nuko ugomba kugendera kuri iyi mirongo itatu dusomye, maze isomo ryose ukarirangiza ukagendera kuri urugero twatanze hejuru. Ni ukuvuga ngo inyuguti zose zisigaye ni uku nguku zisomwa. Umunyeshuri wese rero akaba asabwa kuba iri somo agomba kurisoma akarirangiza. Billahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullah.